reka dutangire dusenga. Imana yacu uwera wa Isirayeli, mu izina rya Yesu Kristo, turi imbere y'ubwiza bwawe, turi munsi yo kwera kwawe, turi munsi yo gukomera kwawe, turi munsi y'ubutware bwawe uwera wa Isirayeli. Data, imitima iguciriye bugufi iki gitondo kugira ngo icyubahiro kikugarurirwe, kuko uri Imana yaremye ijuru n'isi mu buhanga bwawe, mu mbaraga z'ubutware bwawe n'ubushobozi bwawe. Uri Imana yaturemye, natwe turi abawe. Ijambo ryawe rirambwira ngo turi ibumba mu maboko y'umubumbyi uwera wa Isirayeli. Isi yose yaremwe n'imbaraga zawe, yaremwe n'ukuboko kwawe, o karama wera wa Isirayeli. Ijambo ryawe rirambwira ngo watubumbye mu mukungugu wo hasi, ngo uduhumekera umwuka w'ubugingo, ngo uravuga ngo tubeho tubaho. Mwami w'abami, ndakwinginze ngo umwuka wawe wera Data aganze ategeke yime ingoma wera Data wa twese wo mu ijuru, kugira ngo umwuka wawe wera ari utegeka, ari uvuga, uvugane n'abantu bawe uhereye mu Rwanda, igihugu cyacu, ndetse bigere no ku isi yose, kuba twumva, kuba dutegerejeho byinshi, uvugane n'abantu bawe, kuko amagambo yacu nk'abantu ntacyo yamarira ubwoko bwawe, ariko numanuka ukivugira abantu bawe barumva. Wavuze nta muntu utakumva, wakoze nta muntu utakira. Data, ndakwinginze ngo umwuka wawe wera ategeke, kugira ngo abatwumva, abatureba, abadukurikirana, imitima ikire, ababoshye babohoke, abarira bahozwe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ndeka ntangire nanone nshimira Imana ku batwumva n'abadukurikira batureba mu Rwanda no ku isi yose. Ndashimira Imana cyane kubw'uyu mwanya mwiza Imana iduhaye, kugira ngo nanone twongere tuyivugire, tuyikorere. Ni umwanya mwiza Imana iba yaturinze, tukagambirira tukanasohoza. Ni amashimwe ku Mana yacu. Ndabishimira Imana ko ariyo igambiririra muri twe kandi ikanasohoza. Nanone ndashimira nanone Zaburi nshya kubwo imirimo myiza Imana ibakoresha. Prezi, ndagushimira. Siyeri turi kumwe mu banga bw'ibyuma, ndagushimira. Imana ibaho umugisha, bakozi b'Imana nubaha kandi nkunda. Imana yahamagaye muri batoya, ariko murayemerera, ni igitangaza. Abandi basore ubu bari mu bindi hanze aha bitandukanye, ariko mwe mwaravuze ngo reka twiyegurire Imana, ubuto bwacu tubuhe Imana. Ni ukuri kandi njya mbibona Imana yabashyizeho igikundiro, abantu barabakunda. Ibyo byo mbibabwiye, mboneho umwanya wo kubibabwira. Nanone reka nshimira abantu badukurikirana ku isi yose no mu Rwanda. Ntabwo nzabura kubashimira, kuko batabayeho twebwe ntitwabaho. Twaba dusa nka bya bindi Abanyarwanda bavuga ngo ni ugucurangira abahetsi. Rero ndabashimira abaduhamagara, abadukurikirana, batanga n'ibitekerezo, comments. Njya muri comments nkumirwa, nkavuga ariko Mana yanjye, babantu Imana ijye ibaha umugisha. Nubwo wenda rimwe na rimwe tutajya tugira umwanya wo kubasubiza, ariko ndagira mbabwire ko comments zanyu tuzibona kandi tuzishimira. Ni courage muduha, ni ukudusubizamo imbaraga. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha cyane bakunzi bacu. Ni ukuri cyane cyane abakunzi banjye by'umwihariko bankunda, bakurikirana inyigisho zanjye zifasha, bakampamagara, mukagira n'umwanya wo kumpamagara, kuko ndibuka inyigisho zanjye natangiye nko kuri Zaburi nshya no kuri Isimbi zari ndende cyane, ariko umuntu agateka ingata y'umuye, agahagarika ibyo yakoraga, cyane cyane ku bantu bo hanze bakora akazi full time 24 hours, ariko muri pause akajya muri pause agafungura, kumvaho igice, akongera
no mu gikoni abadamu bateka barimo kunkurikirana rero abantu sinabura kubashimira mu by'ukuri rero reka nanone nshimire igihugu cyanjye yego tudafite uyu mutekano tudafite aya mahoro ntabwo n'Imana twabona uko tuyivuga nitujya no mu ijuru njya nkunda kubivuga tuzahagurukira hano mu Rwanda buriya indege kugira ngo irandinge cyangwa ihaguruke iba ifite aho iri burandinge iba ifite n'aho iri buhagurukire kuko idafite aho irandinga ntiyahagurukira mu kirere yego rero ndashimira igihugu cyanjye ndashimira abayobozi b'iki gihugu uhereye kuri perezida wa repubulika ukageza ku muyobozi w'umudugudu ndabashimira ubwo iyo mvuze abari hagati simba mbavuze ariko biba byumvikana ko hari abaducungira umutekano kugira ngo tube dufite aya mahoro kugira ngo tuvuge twisanzuye ntabwo dufite ndabashimira igihugu cyanjye ndagikunda abanyarwanda bakunda ndabashimiye reka rero ntangire inyigisho yanjye gace gato k'imbabazi inyigisho imbabazi ni inyigisho ndende kubera iki kubera ko imbabazi niryo shingiro rya buri kintu cyose dukora hano ku isi yego koko imbabazi zirimo ibintu byinshi zirimo urukundo zirimo kwihangana zirimo guca bugufi zirimo kumvira urumva ni topic y'imbabazi ariko irimo subtopics nyinshi kuko harimo no gutanga imbabazi kutazi gusabye icyo ni gikomeye igitambo gikomeye ni sacrifice gutanga imbabazi kutazi gusabye harimo noneho subtopic ivuga ku gusaba imbabazi nayo ni topic gusaba imbabazi gutera intambwe ukajya gusaba imbabazi wo wahemukiye ni indi topic noneho harimo no kwakira imbabazi hari abantu batakira imbabazi ukamusaba imbabazi akanga kuziguha akinangira iyo nayo ni indi topic kuko abantu barakubaza bati se umuntu umusabye imbabazi akazinyima njye ubu nabigirana abo nabo ni benshi yego barahari urumva rero ni inyigisho ndende ngiye kuyigishiriza rimwe n'ubundi byamara ya masaha njya mara 2 ariko ndashaka kujya mara iminota mike kugira ngo ngende mvuga kuri subtopic ko tubonye umwanya ariko uyu munsi ndavuga ku gutanga imbabazi kutazi gusabye ubwo no kuvuga ngo nkumbuza abantu ibizakurikiraho kuko nindangiza kuvuga ngo gutanga imbabazi kutazi gusabye hari abasigarana amatsiko bavuga bati se gutanga imbabazi kutazi gusabye ariko se niba nanazitanze umuntu natazakira iyo ni indi subtopic izakurikiraho yego ubu rero nkaba mpereye ku gutanga imbabazi ku muntu utazi gusabye Yesu ashimwe sahimbazwe ku badukurikiye iyo mvuze ngo Yesu ashimwe mba mvuga ngo Imana ishimwe kandi himbazwe nubwo batanyikiriza ariko buriya ndabizi ko barimo kunyikiriza nabasabaga rero gufata amakaramu n'amakayi kugira ngo mwandike nta mwanya tuba dufite wo gusoma ibyanditswe mu buryo burambuye ariko kenshi nzajya ndisitinga ibyanditswe kugira ngo abantu bisomere kugira ngo noneho ducunguze uburyo umwete ikindi nanone nshaka gutangirana ni nimero yanjye kandi nyitanga mbere kugira ngo abantu bayandike ariko no kuri titire ngira ngo ibiriho ni 0788717607 subiyemo rimwe 0788717607 iyo niyo nimero yanjye muzajya mumpamagaraho mumbaza ibibazo mukeneye niyo mpamvu nyisiga niyo mpamvu uzajya nigisha bike ibindi mukabimbaza mu gikari Imana ibaho umugisha
mfite nanone ku mbabazi ariyo topic yanjye, mfite subtopic nanone nkuko nari maze kubabwira ivuga ngo gutanga imbabazi kutazigusabye. Yego. Ibi bintu igituma mbyigishaho nuko Imana yabinshoboresheje kubikora, nkabona byoroshye, nkabona bishoboka. Ni ukuvuga ngo nigisha ikintu nashoboye gukora. Buriya wigisha ku kintu washoboye gukora, mu by'ukuri niyo mavuta, nibyo twita amavuta mu buryo bw'umwuka. Amavuta ni iki? Reka tugereranye ku byuma byakozwe n'amaboko y'abana b'abantu, ukuntu imodoka ibyuma byayo cyangwa igare cyangwa moto iyo bitarimo amavuta ntabwo biba flexible, ntabwo bimuvinga, movement yabyo ntabwo iba yoroshye, biribloka, habamo blocage bikifunga kubera ko byabuzemo amavuta. Hanyuma bakabijyana mu igaraje bagashyiramo ya mavuta, hanyuma ya blocage kavamo. No mu buryo bw'umwuka habamo amavuta. Ego, amavuta niyo mpamvu njya mbisobanura nkavuga ngo amavuta aterwa no kwigisha ikintu we washoboye, icyo washoboye, icyo watsinze, intambara warwanye, urugamba warwanye ukarutsinda, wamara kurutsinda ukigisha abandi ukuntu bazarwana iyo ntambara. Niyo mavuta burya, niyo mavuta, nibwo buhamya. Ubuhamya bugira amavuta, ugasanga burakuramo ya blocage. Kandi n'ubundi imbabazi ziba mu ijambo ry'Imana, ibyo byanditswe ngiye kubabwira. Suko ijambo ry'Imana ridafite imbaraga, ariko mu by'ukuri niba urisobanura ukavuga ngo mutange imbabazi wowe udashobora kuzitanga, urimo urikoreza abantu imitwaro badashobora kwikorera, kandi mu by'ukuri urabikoreza imitwaro nawe utashoboye kwikorera. Niyo mpamvu usanga habayemo blocage, niyo mpamvu usanga nta mavuta bifite, kubera ko uravuga ibyo udashobora gukora. Yesu nibwo yabwiraga abafarisayo, arababwira ati bafarisayo banditse muzi amategeko, nibyo, ariko ikibazo murimo kwigisha abantu ibyo mudashobora gukora. Ubwo mwigisha abantu rero ibyo mudashobora gukora, ni ugufata imitwaro mukayikoreza abandi mwebwe mudashobora kwikorera. Rero niyo mpamvu ngira ngo abantu bajya bakunda no kunkurikirana cyane, n'ingisho zanjye bakazikunda, nuko biba bifite ubuhamya. Rero gutanga imbabazi ku muntu utagusabye imbabazi, mu by'ukuri ntabwo ari abantu bose bafite izo mbaraga zo gusaba imbabazi. Satani ajya anangira imitima y'abantu. Umuntu akumva afite ubushake, akumva arashaka gusaba imbabazi, akumva arashaka kubohoka, ariko izo mbaraga ntazibone. Akumva ntazi inzira, akumva ntazi uko byagenda, akumva nawe araboshye, aboheye ahantu ariko ntazi ibimuboshye mu by'ukuri. Akibaza inzira byanyuramo kugira ngo ahure na wa muntu yahemukiye. Biragoye, birakomeye mu isi y'umubiri cyane kugira ngo utekereze ku muntu wahemukiye, uvuge ngo nzagenda mfate urugendo njye kumushaka, cyangwa mfate telefone muhamagare. Rimwe na rimwe na telefone aba yarayisibye, kuko iyo utangiye guhemukira umuntu nta relation muba mufitanye, nta communication muba mufitanye. Ako mu by'ukuri hari igihe ubikora nawe mu buryo utagambiriye, cyangwa se mu buryo bwagambira ariko nyuma ukicuza. Muri uko kwicuza rero niho abantu Imana ibasangira bagasaba imbabazi. Ako mu by'ukuri ntabwo ari abantu bose basaba imbabazi kandi bazishaka. Niyo mpamvu rero twebwe abantu bamenye Imana, twebwe abantu b'abakristu, tuvuga ngo turi abakristu, tugera ikirenge mu cya Kristu, dukwiye gutanga imbabazi ku muntu utadusabye imbabazi. Kuko harimo ivugabutumwa, by the way. Guha umuntu imbabazi atazigusabye ni igitambo gikomeye Imana yishimira. Ni igikorwa cy'ubumana Imana imanuka igaha umugisha. Ni igikorwa nawe kigukiza ubwawe, kikagukiranura ubwawe. Ni igikorwa cyiza ijuru ryishimira.
rero ndashaka kugira ngo mfashe abantu kuri iki kintu, kuko benshi barambaza bati ariko bishoboka gute ko waha umuntu imbabazi atazi gusabye, atabifitemo n'ubushake, atanagukunze, ejo azongera akanagukorera n'ikindi hejuru ya cya kindi, cyangwa akaba yanagukomeretsa, cyangwa mukinaturanye, cyangwa mukinabana no mu rugo. Ni ibintu bitumvikana mu by'ukuri, ariko mu isi y'umwuka birashoboka kuko hari ijambo nkunda riri muri Matayo ibice 6 kubandika umurongo wa 14. Ngira ngo kugeza ku wa 15 muze kwisomera. Haravuga ngo nimutababarira abantu iby'ibyaha byabo, na So wo mu ijuru ntazababarira namwe ubwanyu. Yego, Matayo 6:14 kugeza ku murongo wa 15. Nimutababarira abantu iby'ibyaha byabo, na So wo mu ijuru ntazababarira namwe. Ngira ngo aho hantu muze kuhisomera, yenda mutaza kugira ngo amagambo yanjye. Nanone ndatanga icyanditswe kiri mu Baroma 12 ibice 12 uhere ku murongo wa 20. Ho noneho haravuga ngo umwanzi wawe nasonza umugaburire, nagira inyota umuhe icyo kunywa. Noneho musome no muri Matayo 5:43. Haravuga ngo mukunda babanga. Mukunda babanga, kuko ni mukunda babakunda, ni bisanzwe. Ibyo n'abantu batubaha Imana barabikora. Abo Bibiliya yita abapagani. Yego, abantu batubaha Imana Bibiliya bita abapagani. Ntakagire n'ubyumva ngo agire ngo twatukanye. Niko Bibiliya ibita. Ngo n'abapagani barabikora ibyo. Kuko biroviasi gukunda ugukunda, umuntu yagukunda ngo umwange kere kuri ikinani. Ariko ikintu gitangaje no gukunda umwanzi wawe. Ni ibintu bitangaje, nabyo ni igitambo ubwabyo. Umuntu arakwanga wowe ukamukunda, ni igikorwa cy'Imana, ni igikorwa cy'Umwuka Wera. Rero mu by'ukuri dukurikije ibi byanditswe byose mbasomeye mwanditse, Bibiliya iravuze ngo muri Matayo ho mbasomeye 6:14 kugeza ku murongo wa 15. Nimutababarira abantu by'ibyaha byanyu, na So wo mu ijuru namwe ntabwo azababarira ibyaha byanyu. Noneho mu Baroma hakavuga ngo umwanzi wawe nasonza mugaburire, nagira inyota muhe icyo kunywa. Noneho nanone muri Matayo 5:43 mukunda abanzi banyu. Rero ikintu nabatangariza nuko gutanga imbabazi n'itegeko ry'Imana ni ngombwa. Kubera iki? Kubera ko iyo utanze imbabazi ku muntu utagusabye imbabazi, ni igitambo ubutambye, ni sacrifice, ni ukwitanga gukomeye. Ubukoze igikorwa kitaba mu isi y'umubiri, kiba mu isi y'ubumana. Ubutwaranye, ubumuruse, ubumubwirije, ubumwereye imbuto. Ubukoze rero igikorwa gikomeye, uzaherwa umugisha n'Imana. Ubuvuze ubutumwa, ubukijije ubugingo bwe. Rero utanze imbabazi kutazi gusabye bigenda gute? Gutanga imbabazi nta rubanza rurimo, icyo nicyo cya mbere. Ndavuga ibintu Umwuka Wera yanyigishije kandi narangiza nkabikora. Gutanga imbabazi nta rubanza rurimo, si impaka, si ukuburana. Oya, gutanga imbabazi kutazi gusabye si kuri telefone, si mu mutima kubyibwira muri santima. Oya, gutanga imbabazi kutazi gusabye ni ukumushaka. Step ya mbere ni ukumuhamagara kuri telefone maybe, hanyuma wamara kumuhamagara ukamusaba audience, ukemera ukaba flexible, ukemera ugaca bugufi, ukemera ugatanga igitambo, ugasaba audience akayiguha. Hari igihe umuhamagara ugasanga nawe ari ready, ni nko korosoro wabyukaga. Kuko hari abantu mu by'ukuri
aba yarakoreye umuntu ikosa ariko nyuma akicuza akameneka ariko akavuga ati nzamukontaktinga nturiya muntu nzamuhera he n'ibyo namukoreye. Bene uwo muntu rero umeze gutyo nawe bafite umutima umenetse, nubwo aba yarakosheje ni umuntu, turi ku isi twambaye umubiri ariko umutima wicuza niwe Imana ishaka, niwe ikunda. Uwo niwo mutima umeneka Imana ivuga ikunda ikurikirana. Ariko mu by'ukuri akagira complex akavuga ati si uyu muntu namutinyukane. Ni ukuvuga rero ngo uyu muhamagaye feri ya mbere ubumubohoye, ubumukijije, ubumutabaye, ubumukuye mu ijima, ubumubwirije. Bene uwo muntu uzamubwirwa n'iki? Nuko nakwitaba byonyine, kukwitaba byonyine uzamenya ko afite uwo mutima nawe yabishakaga. Ikindi cya kabiri naguha audience akakwemerera ati ndemera guhura nawe, atakugoye atakuruhije, uzamenya ko uwo muntu afite uwo mutima nanone wo kwakira izo mbabazi. Hanyuma namara kuguha audience muhure mwicare, muhurira ahantu mwasezeranya hariho hose. Nkunda kuvuga ngo burya Bibiliya ikunda ibihamya n'abahamya, witness. Hari abantu mutari mwenyine byaba byiza. Kubera iki? Babantu ni abahamya cyambere b'isi n'ijuru. Ikindi cya kabiri barabafasha, baraborienta aho bibaye ngombwa, kuko mu guhana imbabazi hari igihe Satani ajya byivangamo akazana imijinya, akazana inzika, akazana kwibuka, akazana no kuburana no kwisobanura. Babantu rero nicyo baza kubafasha. Bagombye kuba ari abantu nabo bariho umwuka w'Imana, bagombye kuba ari abantu nabo b'inshuti zanyu muri related ukuntu mwiyumvamo, mukicara batatu babiri. Bibiliya iravuga ngo aho muzateranira muri babiri cyangwa batatu ngo nanjye nzamanuka mbane namwe. Urumva bya bintu ko biziramo abantu n'ubundi. Hanyuma mukawera icyo gihe ari interveninga, kuko haba hagiye gukorwa igikorwa cy'ijuru cyateguwe n'Imana cyo guhana imbabazi. Buri Imana ni imbabazi, intebe yayigoswe n'imbabazi. Imana ni urukundo, igikorwa cy'urukundo Imana yagikunda ntishobora kubura kukibamo, ntishobora kubura kuhaba. Yego buriya no mu ijuru baba baserebuye uko dutegura dutera intambwe imwe, mu ijuru nabo baba batera intambwe nyinshi, kuko Bibiliya iravuga ngo nutera intambwe imwe 99 ni izanjye. Nuko rero Imana itera intambwe, hanyuma mukicara ku meza imwe. Wowe ugiye gutanga imbabazi ntabwo ugiye gushinja mugenzi wawe, oya. Mu gushinjanya habamo za mpaka, habamo bwa burakari, Satani abihagurukiramo akabivanga. Uragenda mu by'ukuri, ngewe nkuko nabikoze njya mbabwira, twaricaye ndamubwira nti rero ndi mu rugendo rujya mu ijuru. Bibiliya iravuga ngo nujya gutura ituro ryawe ukibuka mwene so mufitanye ikibazo, jya ubanza urifashe hasi ugende wikiranure nawe ugaruka utura ituro. Ituro nababwiye ko ari imirimo y'Imana dukora. Waba uri umuririmbyi, waba uri umudiyakoni mu rusengero, waba uri umuvugabutumwa nkanjye, iyi mirimo ni gutura amaturo. Rero iyo uturira ituro, iyo ukorera Imana ufite nyina mwene si ikibazo, nta kintu uba ukora udatanga imbabazi, udatanga imbabazi. Rero ubu nje kuguha imbabazi z'ibyo wankoreye byose uzi. Mwuka Wera ntabwo yigeze ambwira kujya gushinga imanza. Hanyuma nanjye umbabarire ibyo nagukoshereje. Hari igihe mu gutanga imbabazi natwe dukunda gukora defense twigira bere, kandi mu by'ukuri hari igihe umuntu nawe uba waramukomerekeje ukuntu wenda ari byo byavuyeho nawe kugira ngo atekereze kugukorera nk'icyo. Wenda ukaba we wakoze gato, wenda wamurebye nabi cyangwa wamuvuze nabi, cyangwa mu mibanire yanyu hari ukuntu utamwitwayeho neza mu buryo utazi cyangwa uzi. Icyo kintu nawe ugomba kugisabira imbabazi, nubwo wenda kidafitanye uburemere n'icyo yagukoreye. Icyaha cyose ni icyaha imbere y'Imana. Rero mu gutanga imbabazi ntabwo ujya kumenshoninga ngo listinge. Hari umupasiteri wajya waza dusetsa, twakoranye umurimo w'Imana, akajya mvuga ati nigeze kubona umudamu umwe atariko nabonaga afite ubugome bwinshi, kuko
ati umugabo w'ikintu cyose yamukoreraga kikose ati yari afite ikaye n'ikaramu ati akajya yandika akavuga ngo number 1 ugikosa bankoreye ni iki, number 2 ati yagiye kundegera umugabo afite ikaye yanditsemo amakosa ye urumva noneho ayo makosa uyazanye ukayalistinga hari ibyo umuntu aba atanibuka umujinya uhita uhaguruka uburakari bugahaguruka ugasanga za mbabazi zipfuye ubusa. Rero nuko batanga imbabazi, nguhaye imbabazi z'ibyo wankoreye uzi ababizi niyo utabimwibutsa ababizi, hanyuma nawe umbabarire ibyo naba naragukosheje. Ayo magamba birarahagije kandi asobanuye ibintu byinshi byinshi bihita bibohora wa wundi akabohoka. Mu by'ukuri biravuga ngo mwaturane ibyaha byanyu. Nyiri uguhabwa imbabazi iyo ashatse ko mwatura muratura mugasasa inzobe iyo atabishatse murababarirana kuko ibyo muba mwarahemukiranye muba mubizi mukarangiza. Yego ariko kwatura biri beta, ariko cyane cyane ko uhawe imbabazi ashatse ko mwatura mukabivuga mu byature kugira ngo birangire. Noneho mwarangiza mukwatura n'aba bantu babahamya babafasha baboriyanta mu ijambo ry'Imana se, cyangwa mushobora kuba mutazi n'ibyanditswe ariko mu by'ukuri Imana yaduhaye n'ubwenge busanzwe, hanyuma birangira mu by'ukuri kubera ko hari Mwuka Wera ari igikorwa cy'Imana cyakozwe, birangira birangiye. Uwo munsi urabohoka ukagenda wemye ukumva nta muntu mugifitanye ideni. Uwo munsi wa wundi yo yakiriye imbabazi aheraho abohoka akagenda yemye akumva nta muntu bagifitanye ideni. Ni ukuri uba umukuye mu mwobo, uba umukuye mu mwijima, uba umukijije akaga, uba umutabaye, uba umubwirije ubutumwa, ndetse ashobora kuba umunyago yabo wabwirije bakazagera mu ijuru. Naho ubundi utabikoze ushobora kubazwa n'amaraso ye. Yego yego. Rero mu by'ukuri muhaguruka aho ngaho muririmba intsinzi. Nanone rero wa muntu yadashoye kwakira imbabazi ni ikibazo kuri we. Icyo kintu reka nkisobanure. Wa muntu yadashoye kwakira imbabazi ni ikibazo kuri we. Wowe wazitanze ni umukiro, ni agakiza kawe kaba kinjiye iwawe mu mutima wawe no mu bugingo bwawe, we wazitanze. Udashoboye kwakira imbabazi Bibiliya rero bivugaho ikiwe. Bibiliya iravuga ngo ni ukumukorera amakara ku mutwe. Iyo usomye hano mu Baroma 12 ku murongo wa 21 ngira ngo Bibiliya iravuga ngo nimukunda ababanga nkuko ivuga ngo nasonze umugaburire nagira inyota umuhe icyo kunywa, ngo ni nko kumukorera amakara ku mutwe. Amakaro yamukorera rero iyo umukunze, iyo umwitayeho, iyo ukoze ibiri opposite n'ibyo agukorera akagukorera ibi ukamukorera ibyiza, hanyuma ukageza n'igihe zo gutera intambwe ukamuha imbabazi atazi gusabye, hanyuma akanga kuzakira, niho umukorera amakara ku mutwe. Ni ukuvuga ngo wowe ugenda wemye ubohotse, ariko bya bindi byose bya bikomere yaguteye bya bibazo byose ubu bimukoreye ku mutwe. Niyo makara burya Bibiliya ivuga. Kubera iki? Umuhaye imbabazi atazi gusabye, yaraguhemukiye, wateye intambwe, witanze, watanze sacrifice, arangije yanze kwakira imbabazi. Ni ukuvuga bya bikomere wari ufite, ya mitwaro wari wikoreye urayimukoreye, ugiye ubohotse wowe ufite amahoro, ufite umudendezo. Icyo ni igisubizo ku bantu bajya bambaza ngo ni gutu ku muntu ushaka kumusaba imbabazi ntaziguhe. Nyine mukorera amakara ku mutwe wigendere, none ko adashaka kwakira imbabazi. Nawe aho azabyumvira, niba ashaka gukira azagaruke mwongera mu byicaremo, none wongera umuha imbabazi cyangwa se azakire. Ibyo ni ibintu byumvikana, ibintu byumvikana, ni ibintu bisobanutse. Rero mu by'ukuri iyi ni topic ndende ngiye gukomeza kuvuga, nakwinjira no muri subtopics nyinshi, ariko ubutaha tuzareba n'uburyo umuntu ashobora gusaba imbabazi. Gusaba imbabazi nayo ni indi topic.
gusaba imbabazi. Nturindire ko baza kukwinginga no kuguha imbabazi. Uri uguha imbabazi nawe abayikiza. We kuki utikiranura ngo utange imbabazi? Kuki utikiranura ngo utere intambwe usaba imbabazi uwo wahemukiye? Iyo nayo ni iyindi topiki izakurikiraho kuba twumva, ni episode zizagenda zikurikirana. Niyo mpamvu mukwiye kugira amatsiko yo kujya mukurikirana inyigisho zanjye, kuko icyo wakambajije turi twembi kiba kizakurikiraho muri iyo nyigisho izakurikiraho. Mujye rero mumbaze ibibazo kuri topiki navuze kugira ngo murindire subtopiki izakurikiraho. Reka dusenge. Imana yacu nyijuru n'isi, icyubahiro kibi cyawe ku isi yose no mu ijuru. Turagushimye, turaguhimbaje amanywa y'uno munsi. Tuguhaye icyubahiro abakunzi bawe n'abakubaha n'abo wahamagaye, Data wa twese, abo watoranyije kera tutaraba insoro mu nda za ba mama, wowe wari utuzi. Tugushimiye ineza yawe n'ubuntu bwawe, tugushimiye ko wabanye natwe kuva dutangiye, ukaba urangijanyije natwe, Uwiteka, byiringiro byacu. Mu izina rya Yesu Kristo, ni ukuri tuguhaye icyubahiro twebwe abari aha. Tuguhaye ikuzo nyakubahwa Mwami, kuba twumvise, kuba dukurikiranye, kuba dukunda, kuba kunzi bacu. Tuguhaye icyubahiro ku gihugu cyacu, tuguhaye icyubahiro ku bayobozi b'iki gihugu, wera wa Isirayeli waduhaye, Mwami wanjye, igihugu waduhayeho umurage gakondo y'Abanyarwanda. Tuguhaye icyubahiro ku isi yose kuba dukurikirana, Mwami, icyubahiro ni kibi cyawe kuko nta wundi mugisangiye. Data, reka imbaraga zawe zikomeze zigendagende, Mwami, abantu babona ubuntu bwawe, abantu babona imbabazi zawe, abantu babona urukundo rwawe, kuko imbabazi zawe zirenze uko tubivuga, zirenze uko tuzihanura, zirenze uko tuzitekereza. Urukundo wadukunze ni igitangaza, wowe watwitangiye ku musaraba w'isoni. Ijambo ryawe riratubwiye ngo nitutababarira abantu iby'ibyaha byabo, ngo nawe ntuzatubabarira. Reka rero imbabazi ziganze, reka urukundo ruganze, reka ineza wiganze. Urakoze cyubahiro cy'amahanga, ukomeze ubane natwe muri byose. Data, na gahunda zindi turazikuragije, ndetse uburinzi bwawe bukomeze butugote, amaraso atuzunguruke, umwanzi Satani imbaraga ze zitsindwe mu izina rya Yesu. Cyubahiro gikomeze kibi cyawe, Yesu Kristo Mwami wacu. Amen.